Ukiryamiye? Igihe nakomangiye wari uri mu biki? Siviye, none wari ukunywa ngira ngo bigende ute? Ntabwo wibuka gahunda twari dufitanye se wanjije? Siviye, n'ubu ngubu ntabwo ndi kuyibuka. Ubu nawe ngiye kunyara nkagaruka kuryama rwose. Ukagaruka kuryama saa 3? Na Seviye, nabigenza ute? Wabigenza ute? Ntase nyine ibitotsi biba byantwaye, namwe Kigoryi, ntabwo wibuka ko gahunda twari dufitanye, reba ko kibagize. Seviye, Nta sabune nakuguriye. Ubundi wakaraba buracyo ujya gutera ibigori, ukaba ugiye kwiyanduza mu biki koko? Wanjije se none ko wari kuvuga ngo nta gahunda twari dufitanye, ngo ntabwo wari uyibuka? Nyine nyibutse kubera umbajije ibyo kutoga. Hasi wakaraba urajya gutera ibigori. Ese ubu imatora yawe yabaye ute? Ubwo urafura? Seviye, kamze nyikore. Ubu imbaraga se ntizakwishe? Motora uyu ngubu yawe y'12,000 ngo ejo bundi aka kanya. Nyereka amatora yawe. Nyine kanza nyikwereke, motora yanjye iracyari nshyashya rwose, uko wakayinguriye n'amashuka aracyari mashyashya rwose. Iyo ni matora se? Motora nshyashya icyo avuye. Iyo ni matora nakuguriye ejo bundi. Ese si ikiri nshyashya se? Iyo ni matora nakuguriye ejo bundi. Si ikiri Matora y'ibihumbi nshyashya? 12 nakuguriye, uri kunyereka imifuka. Ese si matora? Wayisizeho matora. Matora nyine ntabwo nzi. Ntabwo uzi iyo yagiye? Matora si wayinguriye nyine? Wishyura. Yarashaje nyine. Yashaje? Matora nguze iminsi 2 ishize yashaje, usigaye Ariko se none akamatora ka 12? Mwabana mu mageto asigaye abararo, iyi geto ntabwo urayiraramo. Se waretse nkirarira muri geto rwose? Ugiye kujya urara mu nzu. Ejo bundi ugiye gutangira kujya utangira va mu maso wa kigoryi. Uyu munsi ntabwo turatera ibigori, ariko ejo tuzatera ibishyimbo. Nyine ubwo urankoreye na nimugoroba nta ndakara. Ariko se viye, nyine ubwo nta ndaka urakoze. Byana by'iki gihe batisha. Setting sun approaches for its turn to rest. Long enough to promise all of us its best. Liquid blue and white. Setting sun approaches for its turn to rest. Amaji. Kagaswe. Ariko buriya nubwo ari kuri stere ukuntu asa, ariko ntari buri jimu uri mugenzi we. Yaje man, mani cyacu man. Ah, sha man, muzi ibintu mba ndamukiyeho. Ni bya. Reka man, muzi ibintu mbaza ngo ni ibiki? Ni ibiki se ko ahubwo bihurira nko nuko nangiye kukubaza? Okay, wari ugiye kumbaza. Uzi ibintu papa azindutse arimo arantu? Ntabwo naba numvuye ngenda. Menya ari n'ibyaje man. Umuntu ushaka kunkura muri gato man. Yizaniye ibyuma. Geto yawe. Wiyubakiye. Ubwo se Wiyubakiye. bw'ibyuki byanjye nzabigaruza? Ashaka gukura gusa akagushyira. Mureba n'ibyana. Azagushyira muri bwa bwumba ararangamo n'umugore we se sha? Uzajya kurarana na nyoko. Yaba yari ukurarana na mama. Zanu ngaranki. Kurarana n'inkoko wowe. Nibyo nyine viye n'umutake. Oya, viye wawe ni imbwa man, ntabwo. Ni imbwa gusa. Ni rubebe no. Kurarana n'inkoko ma. Gusa afite umugore mwiza, ariko rwose sinamuzi. Iji iri ni ijimu yanditse nyine. Aka gasara ni ka gasara. None se mwana, viye wawe nguki? Nyine viye tube tubiretse nyine. Oya, reka izo story tuzivuge zirangire. Kuki? Viye wawe Viye wawe ndamuzi. Ubundi wowe tubwire tuze tugakure mu nzu. Tukirukane. Twirukane rwa rugore rwa mere wawe turukabe ahubwo. Waruntu n'unguki waruntuwe. Ubundi pere w'uyu mucana ni imbwa sha, reba kiza cyambaye ipantaro imeze ute se sha? Uzi viye ubyara aka kajama ubaza nyina ashaka kumukorera. Ni uko umuntu w'umusa ahubwo bamujyane muri RIB, duhamagare. Ariko yaragiye kungurira Dodoma. Dodoma. Mama. Aya, Oya, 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 watubwiye iki? tubwire. Urara ku bisogoshogo, wumvishe se w'uyu muntu ntabwo anagura moto. Ngashaka umuraza mu nkoko ngamukure muri geto. Ibyo bintu bibaho. Warangiza ukaza uri kutubwira. Nyine nibeshyaga, yari agiye kunterera sima muri geto man, ntabwo yari uko Aya, nyine sha. yari agiye kuyibura amaganiremo sima. Turi injiji. Ibyo watubwiye turabizi. Yanatubwiye ngo sana nyaramugurira ikindi kintu esa nawe uyu mujama ngo se uyu mujama anyaramugurira iyo yagwaye anyamugurira, nawe uri kumva ko ibintu isa uyu mujama n'imbwa aragaswera awe. Umva ngo ndagira ku ise w'uyu mucana. Ako papa ni umugabo utunze umugore mwiza w'icyuki muri iyi Oya, karitsiye. ni umugore mwiza. Atunze umugore mwiza, ariko ntawe. Aya, gihe wawe. Wiki kosha, nyuma yo kugira umwanda usigaye unyara mu buriri. Ako viye, menya nyine nimugoroba inyota yanyishe, njya kuvoma ku mugezi, nywera mu buriri tumenekamo nyine. Umena amazi, wagira kubeshya kumeruka nk'ubyara shahu. Ugira isuku, waje kugira umwanda agira. Mbese ugiye kumbwira ko uyu ari wowe papa wawe? Ah, nekeneraga papa wawe. Uki ni iki? Buriya sawa. Uki ni iki? Papa wawe buriya yagiraga Uki ni iki? isuku, ari umugabo twubaha muri karitsiye. Umugabo ufite icyuki muri karitsiye. Kumeruka kugira ngo isuku byaje kugenda bibi. Si papa nyine, si turatera ibigori. Kijyanye. Turatera ibigori, unyara mu buriri. Nyine Unyara mu buriri. Umva se, kuki utatubwiye ko uyu ari papa wawe man? Sima nari ndabivuga ute? Ah, papa wawe nawe ubundi twikiniraga. Twikiniraga. Ubundi Uri kumva umugabo nawe. Ikigogari nkawe koko. Oya, mwikiniraga iki? Twikiniraga, ni story twateraga. Umwana we rero aho hereye unsebya, unyara mu buriri, urara udakarabye, ukagera naho unsebya imbere ya bagenzi bawe. Niyo mpamvu nafashe icyemezo. None se ibi byari birimo.